Reka dutangiye tugusuhuza kandi tukwifurize gukomeza kugira ibihe byiza cyane. Nshuti mukunzi, aho uri hose ku isi hose, twongeye kwifuriza kukugubwa neza, ari nako tuguha ikaze kwishakira undi makuru agezweho mu Rwanda, muri Afurika no hanze ya Afurika. Hano kuri Rwanda Online tuguha ikaze cyane muri izi breaking news n'amakuru mashya cyane aturutse mu rubanza rwa Kazungu Beni. N'amakuru yibyerekeye umwanzuro urukiko urufatiye Kazungu Beni. Uyu munsi tariki 26/2023 iyi tariki yari itegerejwe na benshi cyane, ko byagaragaye yuko abanyarwanda benshi cyane baturutse impande n'impande bari baje kureba cyangwa se kwitegereza uko urubanza rwa Kazungu Beni ruri bugende. Ntabwo ari ibintu byamaze iminota myinshi cyane, ariko urubanza rwatinzeho kuko bari baravuze yuko ruzatangira ari saa cyenda, ariko ubu ngubu rwaje gutangira mu masaha ya saa kumi hafi saa kumi n'imwe. Ese urukiko rwafashe uwuhe mwanzuro kuri Kazungu Beni? Ese urukiko rwemeye yuko Kazungu Beni aburana ari hanze cyangwa yakatiwe ya minsi 33 y'agateganyo? Venuste, mbere na mbere ubundi, mbere yuko twinjira mu makuru aturuka ku byabereye mu rubanza, tubanze dusuhuze abakunzi bacu abadukurikiye. Ikaze. Yes, urakoze cyane. Nanjye aho bari hose twavuga ko ishyushye kandi bari bategereje ari benshi nk'uko twari twabibasezeranije. Rero tukaba twahababereye nta minota myinshi irashira uyu mwanzuro tugiye kubabwira usomwe n'urukiko rw'ibanze hariya mu Kagara. Ok, twihuta cyane, urukiko rwanzuye iki mu rubanza rwa Kazungu Beni? Urukiko rero rumaze kwanzura ko Kazungu Beni afungwa iminsi 33 y'agateganyo, ubwo iperereza rirakomeje. Mu yandi magambo, interuro imwe abantu benshi bari bakeneye kumva ni iyo ngiyo ivuga iti: ese Kazungu arasohotse asubiye mu Busanza cyangwa se Kazungu agiye gukomeza afungwe akurikiranwe afunzwe? Uwo rero niwo mwanzuro umaze gufatwa mu magambo makeya. Kazungu arafungwa iminsi 33 y'agateganyo. Ok, uyu mwanzuro wafashwe hagendewe kuki? Uyu mwanzuro Kazungu yabashije kuwujurira cyangwa n'ubundi byagenze nko kwa kundi uti ikibuga ni icyari n'abandi zamu ni ibiki n'ibiki byagenze uti? Yes, nk'uko bisanzwe umwanzuro ukimara gusomwa nta kintu Kazungu yahise atangaza. Ariko nk'uko amategeko abiteganya, umuntu abafite iminsi 5 yo kujurira. No kuvuga ngo mu minsi 5 afite uburenganzira bwo kugana urukiko cyangwa se kuvugana nabo aho afungiye cyangwa se nashaka umwunganira. Afite ubwo burenganzira bwo kuvuga ati: njuririye umwanzuro ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo, hanyuma ubujurire bwe burakirwa iyo ya minsi 5 itararenga. Muri make, urukiko rwafashe umwanzuro hakurikijwe bya bimenyetso byatanzwe n'abashinjacyaha tariki 21 nzeri. Yes, urakoze cyane, wari ukimbajije. Ni ukuvuga uyu mwanzuro wafashwe hashingiwe ku buremere bw'ibyo ubushinjacyaha bwagaragaje, hanyuma bumusabira gufungwa iminsi 33 y'agateganyo. Iyo icyo nicyo urukiko rwashingiyeho, hanyuma runashingira ku kuba uregwa yararuhaye ububasha cyangwa se yararuhaye uburenganzira bwo gufata icyemezo gikwiye atiriwe asaba kuba yarekurwa cyangwa se yafungwa. Ok, hari abantu bari bukomeze nabibonye bakomeje kwitiranya ibintu cyane, bavuga uti Kazungu yaza kugira umwunganira mu mategeko cyangwa se umwavoka yari kubasha gucika kiriya cyemezo cy'urukiko. Ese nizo ziri mu mpamvu z'uko Kazungu Beni atigeze aburana ari hanze cyangwa hakurikijwe n'ubundi bwa buremere bw'ibyaha yakoze? Yes, ntabwo kuba atunganiwe ariyo mpamvu yatumye hafatwa uyu mwanzuro. Birashoboka ko umuntu ajya aburana atunganiwe, ariko mu bushishozi bw'urukiko rugasanga agomba gufungurwa. Mu kiganiro cy'ejo, nk'uko abakunzi bacu bari babidusabye, twari twabigarutseho tuvuga ku mpamvu zishobora gutuma
umuntu afungwa by'agateganyo cyangwa akarekurwa akazaburana ari hanze. Urumva nk'umubyeyi n'urugero nirwo natanze nk'umubyeyi wonsa urukiko rushobora gushishoza rukavuga ruti uyu mubyeyi amaze wenda icyumweru abyaye impanga, reka tumureke aburane ari hanze kugira ngo yite kuri babaziranenge, hanyuma mu bushishozi bw'urukiko rukaba rwamurekura. Ariko uyu kuba yaburanye atunganiwe ntabwo ari yo mpamvu yo gufungwa kwe. Ok, reka wenda iyo ngingo tuyiveho kuko cyari gitegerejwe na benshi, cyumvikanye azongera igihe yakatiwe iminsi 30 by'agateganyo ubwo azongera kuburana nyuma y'iminsi 30 hafi mu kwa 11. Yes. Igihe cyose ataba igihe cyose atari buze gufata icyemezo cyo kujurira, iyo ajuriye ubujurire burakirwa nabwo bugasuzumwa, hanyuma icyemezo gifashwe ku bujurire cyo ntabwo cyongera kujuririrwa. Ariko natajurira tuzamenya izindi gahunda zizakurikira zo kubura. Reka twerekeze ku byabereye mu cyumba cy'urubanza. Haje kugaragara umugabo waje avuza induru cyane asakuza avuga uti munyereko kazungu wanyiciye mushiki wanjye. Uyu mugabo yari afite uburakari bukomeye cyane, bisa nk'aho ashobora no kuba hari ikindi kintu yitwaje, nawe yifuza yuko kazungu dini yamugirira nabi. Ese uyu mugabo yamenye utubundi mbere na mbere ko kazungu ariwe wishe mushiki we? Kuri imyirondoro yatangajwe nako Libra nubwo yigeze itangaza imyirondoro yabo kazungu yishe, cyane ko imibiri yabo yishe yari yarangiritse. Bo uyu mugabo nta byinshi byamenyekanye ku bantu bose bari mu rukiko, cyane ko n'ababashije kumufotora n'abari hanze bamusohora. Bavuga ngo nta makuru menshi kuri uyu mugabo. Kwinjira mu cyumba cy'urukiko rwasomewemo umwanzuro, nta kamera, nta kintu cyo gufotora cyari cyemewe. Hanyuma ariko atangiye gutera ijwi hejuru, inzego z'umutekano zimushyira hanze birumvikana. Icyari kigenderewe ni ugusoma umwanzuro w'urukiko, hanyuma biza gukomeza. Kugeza ubu ni urujijo kuri icyo kibazo warumbajije. Ese yamenye ate ko nyakwigendera cyangwa se mushiki we ari umwe mu nzirakarengane z'ibikorwa bya kazungu? Ntabwo icyo kintu kiramenyekana kuko imyirondoro yose ntabwo irashyirwa hanze kugeza ubu. Cyakora icyatekerejwe ni uko ashobora kuba ari muri ya mazina kazungu yavuze ko yibuka ubwo yagezwaga imbere y'ubutabera. Nicyo kintu cyatekerejwe. Abantu baravuga bati uyu mubyeyi ashobora kuba yahuje izina ry'uyu mugizi wa nabi yavuze n'umukobwa we yabuze, hanyuma akavuga ati byanze bikunze reka kuri uyu munsi nerekeze, kuko urabyibuka ko aza kuburanishwa nta kintu cy'amazina cyari kiratangazwa. Wa mubyeyi twabonye mu marira menshi yaje ku rukiko kuko yari yabanje kumenya izina rya Eric, sibyo? Noneho ageze mu rukiko nibwo yaje guhishura andi mazina agera kurane. Birashoboka rero ko uyu mubyeyi ari mu batekereza cyangwa se yahise akeka ko umukobwa we ari muri ayo mazina, agendeye ku kuba wenda bamaze igihe baramubuze akaba yarabihuje, hanyuma akavuga ati uyu munsi ndibuze kujya ku rukiko nanjye ngira icyo mvuga, ngira icyo ngaragaze akababaro kanjye. Ok, dukubita tubangura, wenda reka tugaruke gato ku bujurire bwa kazungu. Kazungu aramutse ajuriye, hari amahirwe yuko ashobora gusubira mu busanza aho yari atuye, cyangwa uyu mwanzuro cyangwa se ubujurire bwa kazungu bwakirwa mu gihe afite izindi ngingo nshya zitandukanye n'izavugiwe mu rukiko? Yesi, muri iyi minsi itanu aramutse ajuriye birasuzumwa impamvu donc araburana ku bujurire.
reka mbivuge gutyo kugira ngo abatazi ibijyanye n'inkiko cyane cyangwa se n'ababizi bumve turi kumvikana ku mvugo tuvuga no kuvuga iyajuriye aburana kuri ubwo bujurire nk'uko yaburanye n'ubundi hanyuma hakaza n'igihe cyo gusoma umwanzuro ku bujurire kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo so impamvu agaragaza muri uko kuburana nizo zishingirwaho urukiko rusuzuma niba ubujurire bwe buhawe agaciro byanze bikunze abasaba kurekurwa busuzuma rero niba ubujurire bwe buhawe agaciro cyangwa se nta shingiro bufite hanyuma umwanzuro ugafatwa ko afungwa iyo nta shingiro ariko bwaba bufite ishingiro agafungurwa so yamitsino tatatu ikagira igakomeza cyangwa se ikavanwaho yes igakomeza iyo ara yes igakomeza cyangwa se ikavanwaho ubundi hagategurwa kuburana mu mizi urubanza rugakomeza okay reka rero dusoreza aha ngaha izi nizo breaking news uyu munsi twari tubafitiye ku rubanza rw'umwicanyi Kazungu Denis uyu munsi urukiko rwanzuye yuko afungwa iminsi 33 y'agateganyo mu gihe agikorwa iperereza rirambuye wenda ashobora kuba kumenyekana abandi bantu yishe hakamenyekana n'ibindi byayakoze biremereye yes wenda icyagaragaye nuko uru rubanza ruzakomeza kubamo ibintu bisa nkaho bitunguranye wenda ntabwo twababwiye ishusho yari hari mbere yuko umwanzuro ujya gusomwa n'ubundi hagaragaye abantu benshi bari baje kureba donc ubushize hari abatari bizeye ko Kazungu aza kugaragazwa nibaza ku rukiko uyu munsi rero bavuze bati byanze bikunze uyu munsi aragaruka reka natwe dusubire akwirebera mu mashusho abantu barabibona abantu bavuga bati Yesu we nuriya ati nguriya Kazungu so icyo ni kimwe mu bizakomeza kugenda bigaragara kumwiburanisha cyangwa se mu rubanza rwa Kazungu hanyuma icya kabiri nk'uko byagaragaye kuri uyu mubyeyi wari wiyiziye ku rukiko nanone birashoboka ko mu minsi n'ibihe bitandukanye abagizweho ingaruka cyangwa se abatwawe babo n'ubu bwicanyi bwa Kazungu nabo bashobora kuzagenda bagaragara ku rukiko mu bihe bitandukanye kugira ngo bagaragaze agahinda n'akababaro kabo okay turabashimira rero cyane ndakeka iby'ingenzi twabivuze twakomeza gukurikirana kandi kuri Kazungu ndetse n'ibyerekeye abo yiciye ciao ciao.